abanyu neza ndagusabye nkwinginze ngo kukubwira bino bintu ugomba kujya usengera niba wubatse wa mugabo uri kunda muri uyu mwanya wa mugore uri kunda muri uyu mwanya wubatse urugo gisengera bino bintu mu rugo rwawe gisengera urukundo sibyo mu gihe mufite urukundo nta kintu udashobora kuba mwageraho abantu bakundana bashobora kugera ahantu kure sibyo usengere kuganira mugahuza mu rugo rwanyu sibyo usengere kuganda guhuza mu rugo rwanyu uhari kuganira mugahuza mu rugo rwanyu nta kintu udashobora kuba mwageraho kubahana sibyo cyagatatu kubahana muri byose ukubaha mugenzi wawe nawe akakubaha akakubahisha kuburyo atajya atinya kuvuga ati madamu wanjye ameze gutya kuburyo atajya atinya kuvuga ngo umugabo wanjye ameze gutya twebwe tujya tugira abenshi bakunda kuvuga ati ni gute mu myaka 14 mubanye mushobora kuba ashimo umugabo washobora kuba yicara akabwira abandi my flower so kuburyo afite izina ryagira nange mu bandi bantu bavuga my heartbeat kubera ko hari cyo mu byukuri twarahuye tu umugore n'umugabo ariko byarenze ku umugore n'umugabo twabaye best friend kubera ko turagana tugahuza sibyo icyakane kwizerana ukumva yuko mugenzi wawe nasohoka hariya hanze nta kibazo ashobora kuba yagiranya wa mugore we hariho kapo nyinshi cyane maze guhura nabyo zifite ibibazo by'imibonano mpuzabitsina ugasanga umugore ajya hanze umugabo ajya hanze uyu mugabo agenda hanze kubera ko ari cyo yabuze mu rugo uyu mugore agenda hanze kubera ko ari cyo yabuze mu rugo ndabasabye mbinginze mwabantu mufite ibibazo byo by'imibonano mpuzabitsina uyu musoko wa mbere ni wa musoko guhamagara Imana mujye ku mavi muhamagara Imana uhamagara Imana yibwira ati Imana ndagusabye imibonano mpuzabitsina n'umugore wanjye igende neza iryohe ujye imbere y'Imana ati Imana ndagusabye imibonano mpuzabitsina n'umugabo wanjye iryohe igende neza unyigishe ibintu bishyashya shobora kuba nakorera umugabo wanjye akishima unyigishe ibintu bishyashya shobora kuba nakorera umugore wanjye akishima hari nk'umupasiteri yambwiye ati Chantal ndagusaba icyo kintu uzajya ukigira ukiganiriza abantu ntago babyumva yuko imibonano mpuzabitsina ishobora gusengerwa yego irashobora gusengerwa ariko uziko shitani ishobora kunyura muri wowe wa mugabo uri kunda muri uyu mwanya shitani ishobora kunyura muri wa mugore uri kunda muri uyu mwanya Murakaza neza muryango muhire Murakaza neza Chantal Akiza TV Murakaza neza muri isanga Hello amakuru yanyu muraho murakomeye nizere ko umeze neza nanjye meze neza ndashima Imana nk'uko bisanzwe ndi Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi marié maze imyaka 15 nubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia Atlanta niho Imana indindiye ngiye n'umuryango wanjye rero nagira ngo mbabwire ngo happy Monday wa mbere mwiza kuri mwese mwebwe muri kunkurikira muri uyu mwanya uyu munsi rero ko wa mbere hari cyo Imana ibyutse nshyize ku mutima ngira ngo tuze kuganira namwe muri kunkurikira bafana banjye bakunzi banjye ya mwebwe muryango nungutse ndashaka kuganira n'abantu wubatse umugore n'umugabo niwe nshaka kugana nawe ndashaka kugana nawe wa mugore we wubatse ndashaka kugana nawe wa mugabo wubatse hariho ibyiza byinshi mfite uyu munsi bishobora kuba byagira gute bishobora kuba byagufasha mu rugo rwawe ya so uyu munsi wo kuwa mbere ni wa munsi twahisemo wo kujya dusengera ingo zacu njyewe nabonye Imana yubaka kuko yubatse urugo rwacu kuko hari aho twari turi hari naho turi uyu munsi wa none nyuma y'imyaka 15 kuba tugikundana kuba tucyubahana kuba dushobora kuba twakora ibintu byose hamwe hari aho byavuye um,
Ya reka dukomeze hariho akantu kare gatumye mpamagararaho gatoya ya rero nagira ngo mbabwire ngo hari aho byavuye ntago ari ibintu byafashe gutya ngo byikubita hano hasi byavuye ku Mana byavuye ku Mana niyo mpamvu mbabwira ngo ndi umuhamya wo kubihamya yuko Imana yubaka so rero kuri uyu munsi wo kuwa mbere ni wa munsi tugomba kwirirwa tutariye tugasenga mu gitondo mukanya maze gusenga n'umutware wanjye ngiye kujya ku kazi ya so ubwo ngubwo hagati mu munsi nanone tugasenga twebwe duhamagara kuri video call tugasengana kubera ko njyewe nsengera urugo rwanjye nkasengera namwe muri kunda ya muri uyu mwanya kubera ko nicyo nahamagariwe ariko kuri mwebwe mudafite wenda n'abandi bantu musengera ndagusabye nkwinginze noneho ku mugoroba tugasoza amasengesho nyuma ya saa 12 tukabona gufungura so rero ndakwinginze wa muntu uri kunda muri uyu mwanya wa mugore uri kundeba wa mupapa uri kundeba muri uyu mwanya wa mugabo uri kunda muri uyu mwanya wubatse urugo gerageza kuba mu mana aba mu mana ahora winginge imana wumve yuko imana ariyo gira gute ariyo yubaka ntago ariwe ugomba kubaka imana niyo igomba kubaka sibyo byaso rero mu gihe imana wayihaye umwanya ukomeye cyane mu rugo rwawe nta kidashobora kuba wageraho muzajya mucuruza mwunguke mujye mufite business muzajya mukora amafaranga mubonye amubone nayo umugisha uko yabangana ko ariko kose mubone arabahagije kubera ko mu rugo rwanyu harimo imana mushobore kuba mwarera abana banyu neza ndagusabye nkwinginze ngo kukubwira bino bintu ugomba kujya usengera niba wubatse wa mugabo uri kunda muri uyu mwanya wa mugore uri kunda muri uyu mwanya wubatse urugo gisengera bino bintu mu rugo rwawe gisengera urukundo sibyo mu gihe mufite urukundo nta kintu mudashobora kuba mwageraho abantu bakundana bashobora kugera ahantu kure sibyo usengere kuganira mugahuza mu rugo rwanyu sibyo usengere kuganira guhuza mu rugo rwanyu uhari kuganira mugahuza mu rugo rwanyu nta kintu mudashobora kuba mwageraho kubahana sibyo cya gatatu kubahana muri byose ukubaha mugenzi wawe nawe akakubaha akakubahisha ku buryo atajya atinya kuvuga ati madamu wanjye ameze gutya ku buryo atajya atinya kuvuga ngo umugabo wanjye ameze gutya twebwe tujya tugira abenshi bakunda kuvuga ati ni gute mu myaka 10 mubanye mushobora kuba asho umugabo washobora kuba yicara akabwira abandi my flower so ku buryo afite izina ryagira nange mu bandi bantu bavuga my heartbeat kubera ko hari icyo mu byukuri twarahuye tu umugore n'umugabo ariko byarenze ku umugore n'umugabo twabaye best friend kubera ko turagana tugahuza sibyo icyakane kwizerana ukumva yuko mugenzi wawe nasohoka hariya hanze nta kibazo ashobora kuba yagira ukumva ko mugenzi wawe nasohoka hariya hanze nta bagabo bari mu mutware nta bagore bari mu mutware ukumva wihaye confidence ku giti cyawe ukumva wihaye icyizere ukavuga ati uko byagenda uko ariko kose uriya mugore arankunda uriya mugabo arankunda nta wundi muntu ku isi ashobora kuba yakunda wumve kuri mwiza cyane sibyo ndagusabye nkwinginze wa mugabo uri kunyumva uyu mwanya ujye ureba umugore wawe ubona rutabandi bose ibyo byose Imana irabitanga icyo niba ugishaka uzagisaba Imana iragitanga sibyo usengere umugabo wawe niba ubona ari mu ntege nkeya jya ku mavi umusengere nibyo bisaba n'iminsi 5 bikore ukora amasengesho yo kwiriza wibabaze kubwo umugabo wawe sibyo wibabaze kubwo umugore wawe byose Imana irabikora ibindi kubabwira birakoreka mfite ubuhamya bwinshi cyane hari abantu benshi bampaye ubuhamya so rero ntago ndi kubabeshya ntago nje hano ngo mbibeshyere mbibwira ibyo nishakira oya ndi kubabwira iby'Imana ikora iyi Imana ndi kubabwira irakora iruca abapfumu n'abakonikoni gerageza kwizera Imana niba umugabo wawe ajya hanze reka kurihita urebera yuko ugomba kugenda kumushakira umuti kugira ngo umufate umwifatire sibyo
ahubwo vuga ati hariho ikintu nshobora kuba nakora, ndashobora kwegera Imana, Imana ikankosora. Mu byukuri ko wagenda hanze hari icyo yabuze mu rugi wanjye. Niba hari icyo yabuze mu rugi wanjye, nyereka icyo yabuze, hanyuma ashobore kuba namufasha. Sibyo? Niba umugore wawe agenda hanze, reka kumva yuko intego ya mbere yawe ari ukuzamufata warangiza ukamwica. Ahubwo vuga ati umugore wanjye agenda hanze kubera ko hari ikintu kanaka, hari impamvu agenda hanze. Ese ni iki nshobora kuba nakora kugira ngo madamu wanjye ntajye agenda hanze? Usaba Imana ubwenge, ubwenge bw'umwuka, ubwenge bwo mu mutwe, Imana ikuyobore, ureke gukora ibintu bitumvikana, ahubwo ikwereka icyo ugomba kugira ngo ute ugomba gukorera urugo rwawe. Ibyo byose Imana irabikora. Iyi Imana ndi kubabwira irakora, ni ukuri pe, irakora. Iyi Imana yaremye isi n'ijuru irakora. Hari ibyo niba hari ibyo yakoze mu rugo rwacu, ni wanyira ashobora kubikora. Iyashi kagira ikigomba gukora mu rugo rwacu, ni wanyira ashobora kugira ikigomba gukora. Hariho abantu ejo bundi baba bari kumbaza ngo ni gute byashobotse ko we n'umugabo wa mutegura anniversaire yanyu y'imyaka 15 kuriya twabibonye. Ese ni izihe mbaraga wakoreshe kugira ngo umugabo wawe ashobora kuyagufasha kuriya mushobora kuba mwategura anniversaire yanyu? Reka nkubwire ikintu, ni kubera ko dufite Imana, ntabwo ari twebwe tuyiyobora. Sibyo? Tuyoborwa n'Imana. Imana inyereka icyo ngomba gukorera umugabo wanjye, Imana ikereka umugabo wanjye icyo agomba gukorera umugore we kugira ngo umugore we yishime. Mu myaka 15 iyo umugabo tumaranye imyaka 15 ariko ndagira nkubwire ngo ibintu yankoreye kuri anniversaire byari igitangaza, numvaga ari bishyashya, numvaga ari ibintu ntatekerezaga. Ariko umugabo iyo ari mu Imana akora ibintu byiza nka biriya. Iyo umugore ari mu Imana akora ibintu byiza nka biriya. Byose ni imbaraga zacu zagiye hamwe kugira ngo dushobore kuba twakora anniversaire yacu. Yane ndi kubabwira ati hari akantu nigeze kumva ngo umugabo iyo adasenga aba mu butware bwa shitani. Burya n'umugore nawe iyo adasenga nawe aba mu butware bwa shitani. Kuko umugabo iyo asenga, iyo umugabo azi Imana, Imana imwigisha gukunda umugore we nk'uko yabibasabye. Aha rero urukundo ruzana n'ibintu byinshi cyane. Iyo umugabo akunda umugore we aramutetesha, iyo umugabo akunda umugore we amukorera ibyiza gusa. Sibyo? Niyo umugore nawe ari mu Mana asenga akunda umugabo we, asenga akunda umugabo we, sibyo? Agira gute amenya kubaha? Azi kubaha, azi guca bugufi, azi kuganiriza umugabo we, amenya ibyo umugabo we ashaka, ariko no ku mugabo amenya ibyo umugore we ashaka. Kubera ko ajya imbere y'Imana, kubera ko ajya imbere y'Imana agasenga, Imana umuhereza ubundi bwenge abandi badafite. Umugabo usenga ntagajya mu ndaya, umugabo usenga ntagasuzugura umugore we, umugabo usenga ntagasuzuguza umugore we, ahubwo ahora amwubahisha. Sibyo? Ibyo ngibyo nizo sayine ziranga umugabo mwiza, umugabo uzi Imana. Umugabo usenga ntago yemera ko umugore wavunika yicaye hariya. Ntago bishoboka. Imana ntago ishobora kubimwemerera. Kubera ko abagukunda. Rero iyo ukunda umuntu, ntago ushobora kwemera ko ashobora kuvunika. Nawe wicaye, ntibishoboka. Uramufasha ahubwo. Sibyo? Umugore nawe uzi Imana. Amenya yuko umugabo akeneye iki ngiki, akeneye iki ngiki. Ndabasabye mbinginze mwe muri kunyumva muri uyu mwanya. Wa mugabo wa mugore we, hariho kapo nyinshi cyane maze guhura nabyo zifite ibibazo by'imibonano mpuzabitsina. Ugasanga umugore ajya hanze, umugabo ajya hanze. Uyu mugabo agenda hanze kubera ko ari cyo yabuze mu rugo.
uyu mugore agenda hanze kubera ko ari cyo yabuze mu rugo. Ndabasabye mbinginze mw'abantu mumufite ibibazo byo bimibonano mpuzabitsina. Uyu musoko wa mbere ni wa muso wo guhamagara Imana. Mujye ku mavi muhamagara Imana. Uhamagara Imana yibwira ati Imana ndagusabye imibonano mpuzabitsina n'umugore wanjye igende neza iryohe. Ujye imbere y'Imana ati Imana ndagusabye imibonano mpuzabitsina n'umugabo wanjye iryohe igende neza. Uyigishe ibintu bishyashya. Nshobora kuba nakorera umugabo wanjye akishima. Unyigishe ibintu bishyashya nshobora kuba nakorera umugore wanjye akishima. Hari nk'umupasiteri yambwiye ati Chantal ndagusabye icyo kintu uzajya ukigira ukiganiriza abantu. Ntabwo babyumva yuko imibonano mpuzabitsina ishobora gusengerwa. Yego irashobora gusengerwa. Ariko uzi ko shitani ishobora kunyura muri wowe wa mugabo uri kundira muri uyu mwanya. Shitani ishobora kunyura muri wa umugore uri kundira muri uyu mwanya. Imibonano mpuzabitsina yanjye igapfa burundu. Ugahora wumva udashaka umugabo wawe. Umugabo yagukoraho ati ndakwiyame. Umugore wawe yagukoraho ati ndakwiyamye ntuzongera kunkoza ubwo butoki bwawe. Shitani niba yabikoze. Ntagaba ari wowe. Wa mugore uri kunyumva, wa mugabo uri kunyumva muri uyu mwanya, ukora ibyo bintu, wumve ko atari wowe uri kwikoresha. No, ni shitani uri kubikora. Kubera ko ntagishaka umunezero mu rugo rwanyu. Kubera ko imibonano mpuzabitsina igenda neza. Urugo rurimo urukundo, imibonano mpuzabitsina igenda neza. So rero niba ubona hari icyo kibazo, umenye yuko shitani yamaze kwinjira mu rugo rwanyu, ahubwo ugomba kugira gute, ugomba kurwana n'intambara itoroshye cyane. Y'umwanzi atani yinjiye mu rugo rwanyu, ari gutuma imibonano mpuzabitsina yanyu itagenda neza. Kubera ko nimara igihe kinini cyane itagenda neza, umugabo azasohoka, umugore azasohoka. Ubwo bigenda gute, urugo ruba rugize gute rurashwanyutse. Urugo ruba rurashenyutse, hanyuma abana banyu batangire bagira ibibazo, urugo rutarimo Imana, urugo rutarimo urukundo, urugo rutarimo kubahana, n'abana barabibona. Sibyo? Ndabasabye rero, mwige gusengera ingo zanyu, abantu muri kundi ya muri uyu mwanya, hamagara Imana kubw'urugo rwawe. Niba ubona umugabo wafite intege nke mu gusenga, niba ubona umugore wafite intege nke mu gusenga, we senga. Hamagara Imana, ririra Imana kubw'urugo rwawe. Niba ubona hari ibintu bitagenda ku mugore wawe, sibyo? Umugore wawe wenda ntago akigushaka, umugore wawe ahora akubwira ko atakigukunda, umugore wawe uramwegera akagushibura, umugore wawe yarimutse agenda mu kindi cyumba. Uguze ikikenewe muri uyu mwanya, wa mugabo jya ku mavi, jya ku mavi, uririra Imana kubwo umugore wawe, kuko wamushatse umukunzi. Kuvuga ngo nakomeza agira gutya ngo ngende igendera, ukumva nicyo kintu wamurisha, urigendera, sibyo? Ese nugenda uzabona nka wa wundi wari ufite, ahubwo jya ku mavi umusengere. Wa mugore we nawe ufite umugabo usigaye rwose utagushaka, umugabo uhora ukubwira ngo nta mugore urimo, sinzi impamvu yagushatse, uwo ni umwanzi atarinje mu rugo rwanyu. Jya ku mavi usengere, ugire gute, usengere umugabo wawe. Imana byose irabikora. Rero kuri uyu munsi wa mbere ni wa munsi dusengera ingo zacu. Ndagusabye nkwinginze ngo ujye gusengera urugo rwawe, ujye imbere y'Imana wiri gutariye kubwo urugo rwawe. Mu gitondo musenge, hagati mu munsi musenge, hanyuma nanone ku mugoroba musoza amasengesho musenge. Imana izagaragara mu rugo rwanyu. Ubwo rero Imana ikomeze kuba mpera umugisha. Reka mbareke njye mu kazi, mukomeze mugire ibihe byiza. Ndabakunda cyane. Yari Chantal hakiza nk'uko bisanzwe. Bye bye.